Imyaka 2 y'intambara, gushinjwa jenoside muri Gaza n'ikigiye gukurikira. Ambasaderi wa Israel yatanze umucyo. Reka muri gusaba gukora subscribe kuri YouTube channel FIFA Entertainment kugira tuze tubana amakuru yandi kandi gatanu ku kandi. Ku wa mbere byari ibyishimo mu bihugu byo mu burasirazuba bwo hagati, by'umwihariko muri Israel na Palestine, ubwo amasezerano y'amahoro yatangiraga gukurikizwa, imbohe zikarekurwa ku mpande zombi. Muri Israel, abaturage bayo 20 bari bamaze imyaka 2 barafashwe bugwate na Hamas bararekuwe, nayo irekura abandi bagera ku 1900 by'abantu bari bafunzwe, basubira muri Gaza. Ubwo iyi ntambara yatangiraga kuwa 7 Ukwakira 2023, Eitan Weiss, ambasaderi wa Israel mu Rwanda, yari amaze imyaka 50 mu nshingano. Umugabo we yahise asubira mu gihugu gutanga umusanzu wo kurwanya Hamas. Mu kiganiro yajyanye n'itangazamakuru, yagarutse kuri ibyo bihe no kuba intambara nyirizina igeze ku musozo. Yavuze ku birego bishinjwa na Israel byo gukora jenoside muri Gaza nk'igiye gukurikiraho. Ikiganiro cyabaye kuwa mbere tariki ya 13 Ukwakira, umunsi muri Israel bari mu byishimo, bityo intsinzi nyuma y'amajoro y'umubabaro. Ndabivuga mu ijwi ryanjye, ariko wowe wumve kuko nibyo yavuze. Umugabo wanjye, kubera gahunda igihugu, byabaye ngombwa ko asubira muri Israel nk'umukorerabushake nk'uko abandi ibihumbi bagiyeho. Afite imyaka iri hagati ya 25 na 60. Byari ibihe bigoye, ntabwo twari tuzi uburemere bw'ibi kibazo. Abantu barenga 1500 bari bamaze kwicwa, imbohe zafashwe, ibisasu birakwirakwira hejuru y'igihugu cyacu. Ababyeyi banjye bari mu bwisho. Nk'umuntu byari bigoye cyane, byari ibihe bigoye gutangira akazi kanjye gashya muri urwo rujijo. Yego, bituma imbaraga zo gukora igikwiye ziyongera. Umugabo wanjye yagiye inshuro enye akora mu majyepfo y'igihugu cyacu. Ni ibihe by'umucyo mu mateka yacu. Dufite imbohe zose 20, ntabwo bakiri imbohe. Ni ibihe bishimishije cyane. Mu minsi ishize twari dufite, reka mubwire ati ni uku byagenze ku ntambara ya Israel muri Gaza. Murakoze. Reka musabe gukora subscribe kuri YouTube channel Film Entertainment kugira tuzajye tubana mu yandi makuru kandi gatanu ku kandi.